Yego, reka twongere tubahe ikaze rero tubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana hose muherereye. Reka twizere ko mumeze neza cyane. Niba ari mu gitondo twizeye ko uyu munsi uri buze kubabera mwiza, niba ari nimugoroba twizeye ko nibuze kugira ijoro ryiza cyane. Uyu munsi twaje kureba uyu muryango muri bo murabona imbere yacu urwaje umwana. Muraho neza mama? Turaho. Amakuru kimeze mute? Ntabwo tumeze neza n'ibyo ureba. Babita bande? Nitwa Mukakabera Florence. Nitwa Florence. Mwana waramutse? Yego. Umeze ute? Nse buke buke. Witwa gute wowe? Izaremye Thomas. Izaremye Thomas. Hanyuma mama twaje kubasura rero uyu munsi tukamenye ko mumaze igihe kitari gitoya murwaje umwana. Ubu burwayi turimo turareba. Uyu mwana uburwayi bwatangiye ryari bwatangiye gute? Abufashwe mu maranye uyu mwaka n'uwa 4 mu rwaje. Ajya gufatwa yafashwe umunsi umwe abyimba amaguru bifata n'igitsina byose birabyimbana n'umutwe birajyana. Ngira ngo ni n'uburozi mbanza kujya mu Kinyarwanda ndiruka cyane ku buryo ibintu byashizeho binkokokaho. Ngeze aho ngaho ndavuga inti ibi bintu rero ndabona mu Kinyarwanda byanze reka nitabaze kwa muganga. Basha kujya kwa muganga. Ngejeje kwa muganga nkoresha ubushobozi nari mfite burashirana, nta nubwo nari mfite nirwaga mpengera igihumbi ariko nkagitarura nkabona amafaranga n'ubundi amuvuza. Kuko nateguye kujya Kibagabaga kurya ntubimbaze ni Imana. Umwana ndwana nawe hahandi dore igitenge nagiraga n'iki cyonyine. Iki nicyo niyorosaga ndyamye ku isima. Nabwo naburi cyo mworosa nkakimworosa nge nkarara ntitira nari mfite akakanzu kameze nk'aka nambaye. Ubwo mbaho muri ubwo buzima papa w'umwana we yapfuye kera ariko yapfuye umwana we ari muzima. Murwaza ndi jyenyine na se wabo. Se wabo niyo ngiye nawo kugira ngo angereho nabwo ni Imana afasha kuko nawe nta bushobozi aba afite. Ubwo mbaho muri ubwo buzima kugeza aho gutabaza Imana n'abaturanyi n'abavandimwe bansaba kujya CHK njyayo kumushisha muri scanner birananira kubera ubushobozi bukeya nari mfite. Kugeza na n'ubu ubwo ntinirwa mpiga amafaranga yo kuvuga ngo nifashishe ngende bamuvome Kibagagura no kaduho kamanitse hariya. Ubwo nkagendana buri kwezi ngo bamugabanyirize. Buri kwezi ujya kwa muganga kumuvomesha? N'ubu ngubu nuko ndeba ubushobozi bwo amafaranga nayabuze n'ubu ndabona yongeye yushujwe nasabwa kugira ngo ngende ndeba ko bamugabanyiriza abashe guhumeka. Urabona ko nta buhumekero afite. Urabona ko umukondo wabashije guturumbuka. Ubwo rero ndasaba ubufasha n'abantu Imana izakoreramo bazabashe kumfasha izabahemba. Yego. Hanyuma se mwagiye mu bitaro bihe mwagerageje mu buhe buryo? Njye ubushobozi bwanjye bwagiye CHK na Kibagabaga. Yeze CHK icyo gihe nari namuvurizaga ku cyiciro cya se kandi papa we yarapfuye mutangira mituweli imyaka 2. Nitabaza umurenge wa Bumbogo babasha kumpa icyiciro. Bampa icyiciro cya 2. Ariko n'icyo cyiciro cya 2 nacyo urebye aho mpagaze aha ngaha ntabwo cyari kinkwiriye. Ariko napfuye kucyakira kugira ngo ndebe ko nakomeza kurengera ubuzima bwe. Tuvuga nti niyo cyaba 1000 cyase 500 zajya nyakorera mbashe kumuvuza. Yego. Uba ahantu hose ntabwo nkitwa mama bizi yari nabaye mama wa mwana w'inda. Nese bakubwiye ko ari nk'iki kintu cyateye kugira ngo umwana abyimbe inda gutya? Barambwiye ngo arwaye umutima w'uruhande rumwe. Noneho bakomeza kumbwira bati rero ntabwo uburwayi bwe turabubona neza keretse uciye muri scanner. Guca muri scanner rero ubushobozi bumbana bukeya. Kambanye buke mbese kambanye bukeya. Bivuze ngo kugira ngo babe bari kumenya uburwayi bw'umwana neza nuko yari kubanza guca muri scanner. Hanyuma se abaganga bakwijeje ko uyu mwana ameze bashobora kumuvura agakira?
rwose abaganga nk'ubu mfite dogiteri we mbitse yarambwiye ati mama Biziyaremye wabona ukuntu wabona ubushobozi ngo nkwandikire taransiferi imujyana i Kanombe barebe ko bagerageza uyu mwana kandi ko yazakira. Ndamubwira neza mbitse nta bushobozi mfite pe. Ubwo no muri iyi korona yabashije kundwaza akambwira ati jya ugenda wake taransiferi uze nguhe imiti ye bisanzwe. Yego. Bivuze ngo ubushobozi bwarabuze kugira ngo ujye mu bitaro wavure umwana. Bwarabuze pe. None se mu buzima busanzwe ukora akahe kazi? Genda niyo nabona batunda amatafari nayatunda, aho mbonye ikiraka cyo guhinga ngahinga, nta kandi kazi ngira nako. None se ugira umuryango mu busanzwe? Umuryango w'umwana wanjye wawe? Umuryango ngira ni mama wenyine kandi nawe ntiyishoboye. Yego. Hanyuma se uyu mwana agira abandi abavandimwe? Abavandimwe uyu mwana namubyaye ari umwe. Abamuryango we ni ba nyirasenge. Ba nyirasenge nabo nta yanarwariye indwara ntibarangerana mu rugo. Ahubwo birirwa barwanira ibyo se yasize nabyo. Kubera n'ubwoba bw'umwana wanjye sinabasha no kugira ngo mvuge nti ni wenda ni mubi mu bundi mu icumbi. Nakagombye wenda kuba narindi mu icumbi se yasize yubatse ku kazo nubwo ari gatoya. Kakangiriye akamaro wenda nkavuga nti ndaca inshuro cyangwa se ndavuza n'umuntu mfite uwo mujyana. Ahubwo birirwa babaririza ngo yarapfuye. Bazi ko yapfuye. Ahantu twagusanze uracumbitse? Hano mwansanze ndacumbitse. Inzu ntabwo ari yawe? Ntabwo ari iyanjye. None se ubu kugira ngo murye bigenda gute ko nabonye ubuzima hano bukomeye? Kugira ngo turye ubwo niba ndimo gupagasa amafaranga y'umwana se wabo ashakisha buryo ki yabona n'icyo kiro cy'ubugari. Nk'ubu ngubu ntiwamuha ibintu abonye, ni ukurya ibintu by'utuzi byoroshye. Ubwo rero arashakisha nyine ngahiga amafaranga yo kumuvuza, wagashaka ikidutunga cyabura nuko nyine. Ariko iyo nafashe umugambi wo gushaka amafaranga y'umwana wo kumujyana kwa muganga banaburara. Yego. Hanyuma se ubu abaribwa cyangwa ni ukubyimba gutya gusa? Yariwe bikimufata, ubwo umubiri wamuriye, kuko bikimufata yapimaga ibiro 65. Bikimufata? Aya maguru yose yari yarabyimbye n'umutwe byari byarajyanye, mbese yararengereye cyane yenda guturika. Ubwo rero na muganga agira ikintu yankoreye ndanamushimira, kuko iyo amvuga ati buri kwezi ujye ubasha uze nguhe imiti ye, yabonye ko nyine ndi umukene ntajya mpora mbona itike imujyana. Ubwo itike yongeye kumujyana kuva hano hepfo mu Ruhetse banca 1000 kumugeza Kibagabaga, mujyana ariko bagiye kumuvoma. Yego. Mujyana ariko bagiye kumuvoma gusa. Yego. Hanyuma se ahantu turi ni hehe? Twicaye? Ahantu turi ni mu murenge wa Nduba, akagari ka Gasanze, umudugudu w'Uruhetse. Uruhetse. Hanyuma umwana uba wumva umeze gute mu nda? Numva irengereye gusa. Numva irengereye gusa. None se kugenda uba wumva kugenda birakugora? Birangora, nicyo kintu kingora kugenda. Hanyuma se ufite imyaka ingahe? 18. 18. Wafashwe n'ubu burwayi se wiga? Uri kwiga mu kangahe? Mu wa 4. Mu wa 4. None se ukurikije uko uburwayi bwagufashe n'uyu munsi ubona hari itandukaniro? Irahari. Ni rimeze gute? Ni ryuko nabyimbutse amaguru. Amaguru yarabyimbutse? Ariko hari igihe kigera nayo akagaruka, n'amaboko yarabyimbutse na bene aha gutya n'umutwe. Nabyo byari byarabyimbye birabyimbuka. Hanyuma twizere ko uyu mwana aramutse abonye ubufasha akajyanwa kwa muganga yakira. Uyu mwana abonye ubufasha akajyanwa kwa muganga yakira.
yakira. Hanyuma se turimo turagana ku musozo mama, ni iki kintu wabwira abantu badukurikiye aka kanya? ikintu mbwira abantu badukurikiye aka kanya bose, umuntu uzamfasha Imana izamuha umugisha, ukabona uyu mwana agiye kwa muganga. Ni umwana umwe wenyine ngira, nanjye nkareba ko nava ku izina rya mama w'uriya mwana w'inda. Nta kindi numva narenzaho. Hanyuma se umwana nk'ubu ngubu ushobora gukina n'abandi, ibyo bintu wabishobora? oya Ntabwo bishobora. Ubu uraha wicaye gusa, nta kintu na kimwe ushobora gukora? ntacyo. Hanyuma rero abantu badukurikiye bareba, hanyuma ugira ikintu wababwira, wabisabira? Abantu badukurikiye mbasabe uko Imana ibahaye ubushobozi bamfasha bakamvuza nkakira, nakira Imana ikabaha umugisha. Hanyuma ugasubira ku ishuri? ngasubira ku ishuri ngakina n'abandi bana. Imana yabaha umugisha. Yego. Hanyuma abakunzi bacu, ntabwo ari ubwa mbere tubonye Imana ibakoresha, n'uyu munsi yakongera ikabakoresha mugatabara uyu mwana. Hanyuma rero hari umuntu wakumva akozweho, akumva hari ikintu yifuza kuba yabafasha. Yego, mwigeze kutubwira ko mujya kumuvomesha. Akadobo muvomesherezamo ni aka ngaka turimo turabona imbere yacu? Ni aka ngaka. Imiti mba narasaguye mvuga ngo kubera mbasha kuyigura hanze ikampenda, abaganga babasha kuyima nkayizana, igihe cyagera nkayisubizayo. Ubu se bamaze nko kumuvoma nk'inshuro zingahe? Baje kumuvoma nk'inshuro nk'umunani. Inshuro nk'umunani. Ubu se bamaze kumutera nk'inshinge zingahe? Inshinge ni nyinshi, n'amaserumu bamuteye ni byinshi, ntabwo nabasha kubirondora kuko nanjye ubwanjye nabaye nk'uwataye ubwenge kubera ikibazo cy'uyu mwana. Ubu hari n'ibipapuro byinshi cyane byiwe bipakiye hano, ni nawe ubasha kubyireba, njye nabyishinde basimbashe kubibona. Neza inshinge bamukoreshaho. None ko mbona zicyuzuye? Ziracyuzuye, hari izo nari naguze hanze barazimutera. Ubwo rero iyo zisagutse babasha kuzima kuko aba ari nyinshi n'ubundi. Ni izo zose turimo turabona? Ni izi zose. Ubwo izo ngizo uzongera uzijyane bazimutere cyangwa ubwo byararangiye? Oya, ntabwo byarangiye, barambwiye ngo nzazifate neza, urabona ko nari nazifurembye bihagije. Nzazifate neza, iyo nzishubijeho kugira ngo njye kugura izindi, iyo tuzibuze mu kigo bidusaba kuzigura hanze kandi hanze zirahenda. Ubwo rumwe ruba rugura nk'angahe hanze? Rumwe rugura amafaranga 500 hanze. Ubwo ako gapaki kose kaba kagura angahe? Agapaki kose? Ubwo ni ugukoba? Ubwo ni 5,000 agapaki kamwe? Kamwe. Hanyuma hari umuntu wareba kino kiganiro akifuza kuba ari ubufasha yabaha, ubundi ni ubuhe bufasha mukeneye bwihutirwa cyane? Ubundi mbere y'uko tujya kuri icyo kintu, bababwiye ko bishobora kubasaba amafaranga angahe kugira ngo uyu mwana avurwe akire? Ntabwo turamenya amafaranga badusaba. Amafaranga bari kudusaba ni aya sikaneri 40,000. Ubwo nkubiyemo n'amatike. Noneho bamara kumenya uburwayi bw'umwana nibwo bwo batubwira wenda amafaranga asabwa. Ntabwo turamenya ngo nasabwa amafaranga angana atya. Yego, hanyuma rero abakunzi bacu turabashimira ko mudukurikirana, kandi tubashimira ubwitange n'ubufasha mugenda muha abantu b'Imana kugira ngo nabo babashe koroherwa, nabo babashe kubona ishimwe bashima Imana. Hanyuma rero uyu munsi twari twaje gusura uyu muryango urwaye kugira ngo tugende tubagezaho ubuzima bw'abantu bagiye batandukanye. Uyu mwana akeneye gufashwa, umwana akeneye kuvurwa, uyu mwana akeneye kubaho
umwana akeneye nawe guhumeka agatuza akamera nk'abandi, umwana akeneye kujya ku ishuri. Uyu muryango twawusanze hano bari mu ikote, mwabonye iyi nzu twayiberetse ukuntu imeze. Imana yabakoresha bakava muri iyi kote, bakava muri iyi nzu ahantu hameze gutya. Turabizi neza ko Imana yabakoresha kandi bigakunda. Imana rero ibaha umugisha kubw'igitekerezo cyiza mugize ku bw'uyu muryango. Imana ibaha umugisha. Hanyuma rero turabashimiye ko mwaduhaye umwanya tukaganira. natwe turabashimiye kuba mwabashije kutugeraho, twari twarabuze ubuvugizi butugeraho. none kuba mwitanze mukatugeraho, Imana ibaha umugisha n'abo igiye gukoreramo ibaha umugisha. Yego. Hanyuma rero turabashimiye abakunzi bacu ko mudukurikirana. Imana ibaha umugisha. Ngiye twari turi kumwe, nitwa Vitali. Iyi ni Impemburo TV. Sharinga, ushobora kutabona mu mufuka ariko ukoherereza n'undi muntu ikintu kiganiro, kandi nabwo Imana yaguha umugisha. Icyo dukeneye ni uko uyu mwana avurwa, kandi tukazagaruka hano uyu muryango utakiri muri iyi nzu. Nicyo kintu turi kwifuza, turi gusaba Imana. Imana rero ibaha umugisha, turabakunda cyane.